Hello, ndabasuhuje mwe mwese mukomeje gukurikirana kuri channel yanjye. Nizere ko mumeze neza, amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Nawe nimba uri mushya kuri channel yanjye, ndakwakiriye. Nizere ko tuzakomeza kubana nanjye. Ntiwibagirwe gukora subscribe. Niba wifuza guteka amandazi meza aryoshye, gumana nanjye uze urebe ukuntu bategura amandazi meza aryoshye. Ibyo turi kwifashishe mu kuyategura: dufite ikiro cy'ifarine, dufite ibiyiko 4 by'isukari, niba ukunda isukari ushobora kongera, dufite beurre fondu, ushobora gukoresha na margarine cyangwa ubuto busanzwe, dufite ikirahure kimwe cy'amazi y'akazuyaza, dufite umusemburo. Turaza kubivanga, ubundi tubishyire ku ruhande iminota 15 kugira ngo umusemburo ubanze uze gukora. Dufite n'ikirahure cy'amata, dufite amagi 4, ubundi dushyiremo n'akayiko gatoya k'umunyu. Uraba ufite n'icyo turi buze kuvangiramo. Ugatangira ushiremo amata. Iki nimba ushaka gukora amandazi menshi cyane, wadubura quantité bitewe nawe umubare wifuza. Ngewe na iki kiro cy'ifarini havuyemo amandazi nka 70 cyangwa 80. Ubwo urumva ni menshi cyane. Ushaka menshi ubwo wadubura. Ikindi nimba beurre nayongesheje, iyo uyongesheje ibishyushye urategereza kujya iyo utangiye kuvanga urategereza ikabanza igahora, kuko bihuye n'amagi byaba umureti. Dushyiremo beurre, dushyiremo na ya mvango y'amazi n'umusemburo, ubundi tuvange, uvange neza kugira ngo byivange. Turakomeza dushyiramo ifarini. Ifarini ushaka wayungura cyangwa ntuyungurure. Ni uko ifarini yanjye yari imaze igihe nyibitse, nanjye gukeka ko wenda hashobora kuba harimo hari bifatanye, niyo mpamvu nayigize nayiyunguruye. Ushobora kuyungura, kuyungura nibyo byiza kugira bize gufasha kugira kuza kuyivanga mu buryo bworoheje. Ubundi ndaje mba nkoresha umutozo mu kubanza kubivanga kugira ngo bize kunyorohera. Ubundi aza gushyiramo intoki, nza kuvangisha intoki nyuma. Ushyiremo n'umunyu. Umunyu ngiye nkunda kuwushyiramo iyo ndi gushyiramo ifarini. Reka ndaje ntangire, ndaje mbanze mvange nkoresheje umutozo, nyuma yaho ndaza gukoresha intoki, ibyo bibuze kunyorohera. Tuvange, mvange, mvange, komeza uvange kugira ngo bibanze binoge. Ifarini ya mbere umuntu ashyizemo, ifarini ntabwo nayishyizemo yose intuza, nabanje shyiramo igice kugira ngo banze mvange. Ushobora gutangira kuvanga ushyiramo ifarini, ugakoresha intoki, nabyo ntacyo bitwaye. We ukoresha ibyo uko ubyumva bikoroheye. Nakoresheje umutozo kugira ngo mbanze mvange bize kunyorohera, nyuma yo nkoresha intoki. Nakomeje ndavanga, ngenda nshyiramo ifarini buke buke, nuko igipondo ngiki icyo twabonye. Uraza kubona iki gipondo kiraza kuba nticyoroshye cyane, urabona kirafatamo bukeya, ariko ubishaka gukomeza ukongeramo ifarini ukagira bikaza kuba gikomeye, ariko ngiye icyiza ni uko kaza kuba kidakomeye cyane. Nakomeje ndavanga, ndaje mpfundikire ntegereze mbo ntegereze ko umusemburo uza kubyimba, uza kubyimba. Mfite ngewe ndaje isaha 1:30, ndumva aribyo bihagije. Wowe nimba ufite igihe kinini wategereza n'amasaha 8, ye wategereza. Ushobora no kugiponda nimugoroba, amandazi ukazayakaranga ejo mu gitondo, nabyo ntacyo yabitwaye. Nimba ufite umwanya munini uhagije rwose wareka kikabanza kubyimba, ariko ngewe mfite isaha 1:30. Nk'uko mubibona igipondo kirorohereyemo bukeya. Ndaje nze mvangire ku rubaho, ubundi nshyiraho agafarine gake gake kugira ngo bize kunyuhira, kugira bize kunyuhira kuyabumba, kuko kuyabumba bifatana ntabwo byaza kunyuhira. Ngenda nshyiramo agafarine gakeya, mvanga, mvanga, mvanga kugira ngo No gutangira guforoma amandazi. Amandazi ngenda ndaza kuyaforoma mu kizeru. Wowe ushobora kuyaforoma bitewe, ushobora kuyaha forme ushaka ikunogeye, nta kibazo. So ngiye gutangira gukora ubuzeru, ngenda ndakora mu iforume y'ubuzeru, njye nkaraga, nuko ntangire nyakarange, ntangire dukarange. None cyiza amandazi uri kuyatekera ku muriro mukeya kugira ngo aze gushya neza, aze gushyamo n'imbere. Njye nakoze amandazi ari matoya aringaniye, ubishaka wakora dutoya cyangwa se ukagira manini, abantu uko ubishaka kabisa. Njye natetse intuza, nakoze round enye zo guteka, niyo nagize, nizo nakoze. Ubwo rero ikiza akundi ukagenda uhindagura kugira ngo ashye ku mpande zombi, akomeze afate n'ibare ku mpande zombi. Hatangiye gushya neza, asa neza rwose, umva atangiye no guhumura. Reba ari guhindura ibara. Ugenda ugaragura wakoresha iyi furusheti cyangwa se ugakoresha n'aka gati k'intuza, aka gati ka burusheti nako karabikora neza. Genda uhindura neza rwose kugira ngo agende afata ibara kuri buri ruhande. Reba ukuntu atangiye gusa neza we. Niba ubona yafashe ibara wumva wifuza, watangira kuyarura, byaba byiza uhise ugabanya umuriro kugira ngo andi ugiye guteka aze gutangira kubira ku kariro gakeya, biza gutuma ashya gushya neza. Reba arasa neza cyane pe. Reka nze mfate rimwe ndimanyure mbereke imbere ukuntu risa neza yoroshye. Wawu, ndabigutuye. Umva aya mandazi nuyakora uzambwira ukuntu uzambwira. Wawu, umva araryoshye pe. Ndagushimiye warebye video yanjye. Nimba utakoze subscribe, please subscribe. Mba ni inkunga nini cyane ikomeye n'andi mavideo ngiye kuzanshyiraho kugira ngo azadufashe gukomeza kwiga guteka. Ciao, nawe ubutaha.